Nkumbuye ibishyimbo. Ibishyimbo? Iyo mbogo, Mana yanjye, ibishyimbo iwacu ibyo turya ibishyimbo. Ese si ujya ugeze hano iwacu wajya ubona ibishyimbo hano mu rugo rwacu? Sindabibona, ariko Nta sinari nzi ko bishyimbo mu tugira iwacu, ntabwo tujya tunabirya. Mbese ushatse kuvuga ko mutajya murya ibishyimbo? Ntabwo tujya turya ibishyimbo. Shana, ukuri njye hashize iminsi 6. Umva, twebwe hashize nk'imyaka nk'itanu ntazi ibishyimbo mu rugo iwacu. Ibishyimbo aho se bimera bite? Maze nari nzi ko bihari ngo umpeho. Reka reka, ndose umusaba kubaha iwacu, ntabwo tujya turya ibishyimbo twebwe. Ivete, karame, ngo shyira amafaranga ujye kugura ibishyimbo, ngo kandi ngo ntugure ugenda guza nk'ibyabuze aho nijoro, ngo byari bigaze, ngo kandi ngo cyajya bashizemo 100, ngo ugure ibya 200, ngo ngasigaye abona ngo usigaye ukunda ibishyimbo cyane.